Nkaho ungana gutyo, ubundi uba ukeneye ikingana gite? Iki giki? Cy'umugabo. Nk'icyo cyawe. Oya, ndi kuvuga mu ngano. Mu ngano nyine. None se? Yakibonye. Yewe, reka mbabwire, biriya bintu byo kuvuga ngo igitsina, icya mbere ni iyo wakunze umuntu, yaba afite akanyabu agaki, yaba afite ikingana gute, icya mbere ni ukuba wamukunze. Iyo wakunze umuntu, ibintu byose ubona ari byiza. Kabisa, niyo mpamvu duhuza. Si byo se? Wakunze umuntu, none se ubu ngubu ushobora gukunda umuntu ufite ubumuga bw'ubuhumyi, atanabona, atanareba, kandi ukumva uramukunda? Ariko undi Ariko yamureba. Nyine wenda nk'iyo umuntu arebye wenda ingano yanyu, ashobora guhita avuga ati bisaba ko nyine umugabo Twebwe ingano aza yikore. yacu, ntacyo bisaba ngo ube ufite igitsina kinini, ngo ube ufite gitoya. Gusa nyine hari n'akantu katageramo nyine, nawe urabyumva. Ngo wiki? Oya gasi, reka nkubwire, tujye tuvugisha ukuri. Ubu se naba ngana gutya, nawe ukangana gutya, bikavamo?